cy'agaciro nkabyo na nicyo nabigereranya kuba Mwuka wera utuye muri njye nta cy'agaciro nkabyo na cy'agaciro nkabyo nicyo nabigereranya kuba Mwuka wera utuye muri njye nta cy'agaciro nkabyo. Shalom, shalom. Nta by'agaciro nkabyo kuba Mwuka wera atuye muri njye. Niyo na muhabwa akamba hafi gusa byari kuba bihagije, nyamara siho yagarukiye ahubwo yaje kumbamo. Tubigeranye n'iki? Tubihuze iki? Tubinganye iki? Tubihuze n'iki? Mana ishimwe, ndagusengeye, menya iby'uyu Mwuka wera n'agaciro wahawe kugeza ubwo Imana Mwuka wayo ewugusangiza. Iyo bimeze gutyo, ubuzima bwawe bwagenda gute? Byagenda gute? Haburi imvune nyinshi mu by'ubu buzima zose zimarwaho burundu no kumenya ibyo wahawe. Now mu byo wahawe bitangaje, wahawe Mwuka wera. Yohana igice cya 14 umurongo wa 16, nanjye nzasaba Data na wazabaho undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Nasobanuye iby'uyu mufasha n'uburyo abana natwe igitangaje ibihe byose. Urumva hari igihe abantu bavuga ngo urumva ngo azagera hagende tuzabikoraho ajyashye abana namwe ibihe byose. Impamvu atagenda ngo aze, iri ni isezerano rishya. Nubwo hari ibyo avugamo hano birimo isezerano rya kera, navuze yuko ubonamo bimwe na bimwe avuga byambukiranye imipaka bikajya no mu isezerano rishya. Gusa ibyo ni ukubisuzuma neza ukabireba. Hano aravuga ngo nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Birumvikana ko byari bitaraba, byari bitaraba. Hano biracyari isezerano, ariko avuzeho icyo Mwuka wera azaba ariwe nawe icyo azaba ari kubasabira agaciro kayo. Niwe nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Kubona iki kintu cyitwa undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, undi why? Mu buryo bw'umubiri Yesu yari agiye kubakurwaho ngo yinjire mu isi itagaragara, ntabwo yari agiye kubahunga kugira ngo bamumenye birenze iby'umubiri. Yesu yagombaga kuzimira akinjira mu isi itagaragara kugira ngo bamumenye ukware. You see, ntabwo kumenya Yesu ari ukumubona mu buryo bw'umubiri. Kugira ngo umenye Yesu nuko umuyishurirwa, n'ukeneye kumureba mu by'ubumubiri ngo umumenye, ahubwo iyo umuyishuriwe ubumuzi kurusha n'uwamubonye mu mubiri. Icyo tukibona ko cyabaye kuri Pawulo, amumenya kurusha bose, kandi bo baragendanye mu mubiri bamukoraho, ariko ntibyabuje ko ibyo yabigishije byabarenze ngo bakajya babura n'icyo barenzaho cyangwa bamwongereraho. Nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo gukoreho kubana namwe ibihe byose. Now atangiye kudekriva gusobanura iby'Umwuka wera azakora. Icyambere, azabana namwe ibihe byose, bivuga ngo nibwo bwa mbere hagiye kuboneka umuntu ubana namwe ibihe byose. Reka ubibona, ntuzajya ku isoko ngo nimujyane, ntuzajya ku ishuri ngo umusige, ntuzajya gusenga ngo umusige, ntuzajya kuryama ngo umusige, ntuzajya mu mirimo yariyo yose ngo umusige, nta hantu na hamwe ugenda ngo umusige. Iminsi yose aravuga ngo azabana namwe ibihe byose. Ikibazo si uwo mufasha, ikibazo ni ukumenya uwo mufasha. Bakundwa, twahawe umugisha urenze ubwenge. Aho duhabwa umufasha, udufasha hehe mu bihe byose? Ninde udakeneye umufasha umufasha ibihe byose? Byaba ibihe wowe ubona ko ari byiza cyangwa ubona ko ari bibi, abahari. Nitwe tutariga neza ibyo kubaho kwe ngo ubundi byitwe ibihe biburizwemo imbere y'urukundo n'ubufasha bw'uyu mufasha.
Ikibazo ni cyakabaye ibihe byiza cyangwa ibihe bibi. Ikibazo ni ukutamenya ibyo umufasha uruti ibihe byiza cyangwa ibibi. Kubana nawe kikaba ari cyo cyonyine wishimira. Imana ishimwe cyane. Niwe nawe azaba hundi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Akitso. Niwe mwuka w'ukuri. One ahamywa n'ukuri. Niwe mwuka w'ukuri. Uyu niwe uzana ukuri ahagaragara. Niwe mwuka w'ukuri. All right. Reka mbaze mbaze. Bibiliya itubwira ko ukuri ari iki? Bibiliya itubwira ko ukuri ari umuntu. Kandi ikatubwira ko umuntu ari Kristo. Ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo. Mu yandi magambo ni nge nzira, ni nge kuri, ni nge bugingo. So ukuri ni Kristo Yesu. Si yavuze ngo ni umwuka w'ukuri n'icyo uri kumva. Uko kuri kumvira, ukumva neza kubera uwo mwuka w'ukuri. Ni umwuka w'ukuri, ni umwuka wa Kristo. Uwo mwuka ni utuma dusobanukirwa iby'ukuri, iby'akuri, ibya Kristo. Ibya Yesu Kristo tubyumva neza kubera uwo mwuka. Niwe mwuka wanjye mu yandi magambo. Niwe mwuka w'ukuri. Noneho niba ubyumvishije, uri kubona kubera iki noneho uyu mwuka adashobora kuvuga ibirenze ukuri, ibiri hanze y'ukuri. Mu yandi magambo ntabwo yavuga ibindi bitari Kristo, kuko ni umwuka w'ukuri. Ukuri ninde? Ni Kristo. Uwo mwuka niba ari ukuri aje kuvuga iki? Aje kuvuga ibya Kristo. Ibya Kristo sabivugaho iki? Turacyagenda kuko birimo hano. Ni wihutire guhita uvuga uti nibyo rwose, ukaba utarabyumva neza. Yego, avuga ibya Kristo ariko abivugaho iki? Nacyo kiratubwirwa mu buryo butomoye. Ntuwongereho ibyo wihimbiye. Batubwira ibyo avuga, tuzabibona. Turacyari kuri ingingo yuko ari umwuka w'ukuri. Kuri ni Kristo bivuga ngo ni umwuka wa Kristo, ni umwuka uvuga ibya Kristo gusa. Na ni gute tubasha guhishura Kristo, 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 Kristo? Nibyo bintu wabishobora utabifashijwe n'umwuka wera. Kandi uyu okay, ibyo bintu wabishobora utabifashijwe n'umwuka w'ukuri. Nta kuntu wavuga kuri kuva kutari cyambere kuza kuyanyuma utafite mwuka w'ukuri. Umwuka w'ukuri ni wo ugufasha kuvuga ukuri. Aha. Kubera ko ntabwo wavuga ibya Kristo Yesu byakama. Byagushira no kumva ntubyumva ntubisingira. Impamvu utabisingira ni iyihe? Wibuke kutamenya kuri keretse umwuka w'ukuri uguhishuriye ibyo bintu. Meaning umwuka wera. Ahubwo se ubwo umwuka wera ni bande bamufite? Niba bamufite se kuki badahishura iby'ukuri cyangwa kuri? My. Nanjye nzasaba Data nazaba hundi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe mwuka w'iki w'ukuri. So icyo nabonye rero, ahubwo abantu ntago bazi ko uyu mwuka ari we mwuka w'ukuri. Uri bukavuga ngo muzamenya ukuri, muzakumenya gute se? Ninde wakumenya ataguhishuri? Uhishurirwa nande se n'umwuka we? Muzamenya ukuri mu yandi magambo, muzamenya umwana wa batuye. Abahishurira iby'iki? Ni iki mukeneye kumenya? Mukeneye kumenya Kristo. Kristo kuki mukwiye kumenya? Ko nimumumenya muzimenya. Nimumenya muzamenya Data neza. Muzamenya neza umutima wa Data. Muzamenya Imana mu buryo butari ubwo kwibeshya. Kandi namwe muzimenya mu buryo bwuzuye. Ninde ubihishura ibyo? Umwuka w'ukuri. Ibyo bintu uri kubyumva. Niwe mwuka w'iki ukuri. Umva umurongo akomeje muri uwo murongo ngo nibishoboka ko abisi bamuhabwa. Abisi ni bande hano? Buzuye umwuka w'isi. Abisi ari kuvuga gute? The spirit of the world. Umwuka w'isi uvuga iki? Umwuka w'isi ugaragaza iki? Ugaragaza isi, ntabwo ugaragaza Kristo. Umwuka w'isi ugaragaza ibyaguye, ibyakocamye, ibyo ngibyo byose by'ubuhenebere n'ubupfu bwose.
niwe ubigenga. Donc iyo spirit, iyo myumvire, iyo mibere, iyo buzima, icyo kibyani Adamu aguye, isi yaguye ahantu igengwa n'uwo mwuka w'isi. So hari icyo kintu kitatumu, kuko hari ukugwa kwabaye kujya rwa rero nibishoboka kabisi bamuhaba. Ugwandu ushaka kwibaza bisi ni bande? Umuntu wese uri munsi y'ubutware bwa Adamu, umuntu wese ukiri munsi y'ubutware bwa bwisi, umuntu wese uri munsi y'ubutware bw'umuntu wa kera, ntabwo yaknowledginga, ntabwo arekonesa, ntabwo amenya, ntaho, ntabwo arimo ayoborwa cyangwa ntahaba ari guhurira n'umwuka wera. Umwuka w'ukuri ucayura kandi ugakubita hasi ibintu byose n'ibinyuma biri mu isi, n'icyitwa isi n'umwuka wayo, ibyayo byose bikubitwa hasi. Nibishoboka kabisaba ni mu buhenebere bw'iyo myumvire, ntabwo umwuka w'ukuri abikura abakurayo, ntabwo akorana nabo ngo baba bisi ngo bibe bajye mu isi, akorana nabo bakamenya ukuri. Niba rero bijanditse mu isi ari byo byonyine bitekerezo bafite, that means umwuka w'ukuri arakorana n'abate, bigende gute se ahurire na bohe abafasha ate se? Ntibashobora no kumurekonesa kuri bo nta n'ubwabaho. Taravuze ntibishoboka kabisa bamuhaba, kuko batamurora kandi batamuzi. Nuko se adahari, nuri kumva ko ari kuvuga ngo kuko batamurora, nawe yari kuvuga ngo iki kintu ntibari kukireba, nuko gihari. Yesaya aravuga ngo bafite amaso ariko ntibareba, kirahari, arahari ku bwabo, baramubona rekada kandi batamuzi. Kutamenya ikintu si uko nanone kitegzista, kitabaho, kibaho ahubwo ni uko utakizi. Si ikibazo cyabo, bazi si cyane, bazi Adamu, bazi ibyo byose, ariko ntabwo bazi umwuka w'ukuri, ntabwo bamurora kandi ntibamuzi. Ariko mwebweho muramuzi. Oh Jesus, umve. Ariko mwebwe muramuzi, umva, ngo kukabana namwe kandi azaba murimo ako kana kukabana namwe. Okay, twibukiranye. Avuze ngo ninde ubana nabo? Umwuka w'ukuri. Umwuka w'ukuri nuhishura icyo Kristo Yesu yari arimo akora, nicyo Kristo Yesu ari cyo cyose. So Yesu arimo yerekana ngo aba bantu bose ntibamenye, ntibamishuriwe, ntibambonye, hari ikintu cyazibaga amaso yabo, ntibamishurwe, ntibamenye. Nyamara umwuka w'ukuri ashaka ni wo wenyine ubafasha kubikumbona, kumishurwa, kunsobanukira. Naravuga ngo kuko asanzwe abana namwe uzima. None ibyo bice bari batangiye kujya bakira kuri Yesu ni igihamya cyo kumwuka wera abanagana. Ariko yari ataraba muri bo, muri mu gushaka kuvuga mu isezerano rishya n'icyari mu gishya, umwuka wera ntabwo azaba kuri mwe hafi yanyu, ahubwo azaba muri mwe. Kumva ubu rero umwuka wera ntatuzaho, atubamo, tuzabibona. Kubw'ibyo abana namwe kandi azaba muri mwe. Icyo gihe bari bazi Yesu Kristo nk'ubana nabo, ni nayo shusho bari bamufiteho, n'umwuka wera nuko bamutekereza. Wibuka uwo mwuka ari muri Kristo na Kristo ari muri uwo mwuka, kuko we n'umwe n'uwo mwuka. Aravuga ati ubu abana namwe, icya mbere arimo yivuga nka Kristo, nsa naho mbana namwe ariko kuri mwe nimurasingira ko mba muri mwe. Nicyo kintu cyo kuba muri mwe ntabwo kirabahishurirwa, kizahishurwa. Nibyo yavugaga ngo kandi azaba muri mwe, si nego si uko abana nawe ahantu hose. None ubitahure, cya gihe avuga ngo umufasha wo kubana namwe ibihe byose, ntago byashoboka abana nawe, bishoboka gusa iyo ari muri wowe. Si umwuka wera aba muri wowe, bityo bigatuma ko abana nawe ibihe byose, kuko icyo ufite muri wowe murabana iminsi yose n'aho uri hose, kandi azaba murimo. Bakundwa, umwuka wera
azaba muri mwe. Now naba muri mwe bizabivuza iki se? N'umwuka wakuri w'ukuri. Ubwo Kristo azaba muri mwe, azaba ari muri mwe. Ubwo kandi ba Kristo ari muri mwebwe, mwibuke Kristo ari muri data, data ka muri Kristo. Ubwo bivuza iki? Data azaba ari muri mwe. Isezerano rishya ryari gutangira muri ubwo buryo. Muyindi myuvire, muyindi mitekeze, muyindi mibero, mu bundi busabane, relationship ihindukana. Umwuka muri mwe, Kristo muri mwe, data muri mwe. Ubwo ibintu byari bigiye gutangira. Shalom, shalom. Na cyagaciro nkabyo nanicyo nabigereranya kuba mwuka wera utuye muri njye na cyagaciro nkabyo na cyagaciro nkabyo nanicyo nabigereranya.